se shukuri kuyabuza amazi byagenze bite mwana asaba kanya yongeye ko amazi ari ubuzima basabwe kumenyerera gusa neza nzi ariko ko ari ibisanzwe wandangiye kumenya kwisiga amavuta kandi bakora wese utunga we ese ubu aka kanya amavuta yisegura yanjye ariko nabwo inkoro yanyishe ariko gusa utunini iyi natunyweye ahubwo se mbwira amakuru yawe n'aha mu rugo ko nta makuru mashyashya twari dukumburanye sha cyane urabona nanjye amakuru ni meza uretse nagukunda ibindi ni ibisanzwe ariko uvuze akantu ko gukumbura umugabo wawe mbwira ubishobora gute ubushobozi iki ni iki kintu kiguha imbaraga zo kuba umara umwaka imyaka igana utabona n'umugabo wawe urabishobora cyane bitari urugendo rukomeye n'ibindi mirimo rwose ariko abagore batazibura no kubatura baragenda bagategereza barabikora kuki se utamugira inama byibura ngo agiye mu byaro zikaba agiye mu kazi ariko arakomeye nanjye yashakira mu byaro ariko ntabwo mbese neza bizakora cyane ntabwo nabishobora ahubwo se reka mubwire urabyumva ute ushatse nyine nk'umusore cyangwa se igitipe ku ruhande nyine muzajya muba muri kumwe mu gihe umugabo wadahari shaka iyo ko utajya uhinduka n'ujya wiburira pe neza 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 ndacyari njyewe reka ndamwizera cyane uramwizera nashaka amareferensi cyangwa kuzamuka kumutegereza ariko ujya wibuka wa mugani baca ngo umugabo n'umwana w'undi ubwo se uricara ugatuza ubwirwa n'ikiwe ko ahantu aba ataguca inyuma ntabwo yabikora arankunda nyine ndamwizera pe gusa nawe ugashobora kuba yari yafatisha undi mukobwa utabizi ayinomo hakuze ko uri umugore w'agashwi utwo numvaga ko byibura nushaka ibintu bitatu tuzahinduka tuzi ko atajya ahinduka umugabo ndemwiza ndabizi neza kuganisha nanjye rero ntabwo namuca inyuma birashoboka ko tujye guteka si urandaza se ugomba kumara nk'icyumweru cyangwa bitatu urugo rwanjye se rugasigaramo gusa nubwo ndi bwonye nabona umwana wanjye bari ku ishuri cyakora bitewe n'ukuntu twari dukumbanye ndaramutse uyu ubwo umunsi umwe n'icyumweru nabyo ariko nyine ibyo bintu bibwiye ubitekereze kugira ngo ufashe guteka amazi meza tuyakayatware okay sawa Soho kutambwira na niyo ntabwo urafata umwanzuro ariko uzakomeza kubaga wenyine kugeza ryari yaba niyo amaherezo yawe kamubwire kemu wacyagiye mbitekerezaho kugeza antiri nawe ujye ndi mu mutwe nyenda kubitekerezaho nk'uko wabimbwiye ariko nizere ko utagiye kuntengwa mu makaniro nyine gusa nyine ukambara hasi nkaba ndi kumwe nawe ariko ikibazo kiragira kiti ubwo narafaye ko njye nta bantu nziranye nawe ariko ntukaba umwana nizere ko wenda uhoramo pasi njyewe ikintu wagombaga ni ugutera intambwe ya mbere ukambwira ati ndabyemeye ibindi byose bimarira ntunzi se ubwo ndi rudani ariko none uyu munsi watetse neza koko nuko nabitetse ndi gutekereza se utekereza ibiki niba ntekereza cyane utekereza ibyo se reba n'ibyo si ibyo ubuze ko wari umuntu mukuru none uretse kagira ibanga ariko nawe ukuriyemo
aragutekereza ukagize Yego urabizi njye mba nkwitaye. ukumva ukuriyemo pe. Urabizi njye ntabwo nabura abantu tuba turi kumwe. Ntabwo byibura mba ngomba no kugutekereza. Nkavuga ni inshuti yanjye imeze ite. Nyine ibihe ubu urimo mba ndi kubyumva. Shama neza. Bino bihe ni ibintu bigora. Ni ibintu bisaba kwihangana. Nyine gushirika ubutatu. Ariko byo nihangana ndetse nabishobora pe. Ngombwa ko uzanshakira umuntu ukanigerageza ahubwo kubona peti n'ubwo mbona uri munsi Njye nakoreye imbere reka uzi ukuntu watetse ibiryo biryoshye. cyangwa nabishije inzara nabihishije n'inzara Jya vuba hari ahantu ushaka ko tujyana mu kanya. Njye urabona ko namaze no kwitegura. ugiye kuntamo Ubure kurya vuba nushaka ahubwo njye cyangwa se uwabireka kugurangura nako kurya areka kurirwa njye naruye duke kugira ngo ntagende nzayibona. reka namuruta imbere ujya kwitegura rero Byerekana soje kwitegura. Urusigaye ni wowe wiyewe mu bikoni. okay kandi kwitegura tugenda sibyo Ngagira ko hanze notinde cyangwa usige. unsiga gute ari wanshyuhije Shyuha. igitego Nsaba cyane kumva sinabara umwumva harashize iminsi urumva ariko kuko umuntu aba yirukanka se ibintu bimeze neza ariko ndacyari gutekereza ahantu cyagiye wanjyana kenshi reka maze abantu cyane hari ahantu neza se buriya nitubona akanya ashaka kuzakujyana ahandi higa none ushobora n'ibitabo bikabona kwisa neza kujya nawe niba urumva ariko umuntu ataba yisanga none reba ukuntu tuba twicaye tumeze imisego hagati y'umwanya w'igihe hari icyo bitwaye cyane muri byo ushaka ntabwo iyo negeranye n'umuntu cyane noneho umuntu nkawe utugira bibiri biranaga ariko mvuze hari igihe nyine byirinda kugira ngo iyo wegera umuntu cyane bitaza nawe urabyumva ariko ntariyutse kuba sirisi ukanyegera twamenyana amaguti bibaye nyine umbonye kugenda akegera nakwegera basi unabira ifatanije rero ntabwo niyo muricaye ibyo byose mu buzima busanzwe ibintu ni sawa ndetse ko hari hashize iminsi tukabonana kubera akazi kawe nyine ari ibibazo